reka nkwifuriza amahoro y'Imana dukomeje kubana ku Mvano TV, ngushimire ko wakoze subscribe cyangwa ukaba utarayikora ariko ukunda ibiganiro tukugezaho. Aka kanya tuje kukugezaho impamvu zirindwi zishobora kugutera kuba wagira imvuvu mu mutwe. Imvuvu ni ikibazo kibangamira abantu benshi cyane cyane abagore, kubera ko bakunda kuba bafite umusatsi mwinshi rimwe na rimwe zikaziramo. N'abagabo kandi iki kibazo ntikibasiga, hari abo baba bafite mukeya cyangwa bafite mwinshi ariko nabo iki kibazo bajya bahura nacyo. Imvuvu rero ni ibintu bishobora guterwa n'impamvu zitandukanye, ku buryo buri wese yabyitaho akareba aho yaba atitaho kugira ngo iki kibazo kibe cyamubaho, bityo nyuma yo kubimenya no kubikosora ikaba imwe mu nzira nziza zo kwirinda. Impamvu ya mbere ishobora kugutera kugira imvuvu ni ugukoresha amavuta menshi y'imisatsi ku buryo burenze urugero. Gukoresha amavuta menshi yo mu nganda y'imisatsi, ibingibi byangiriza uruhu cyane rwo mu mutwe, bityo bikaba byagutera imvuvu ku bwinshi. Ahangaha rero ngo impamvu ni ukubera yuko ayo mavuta aba akoranye n'ibinyabutabire bitandukanye, bityo bikaba byangiriza umubiri. Ikindi kintu gishobora gutera kugira imvuvu mu mutwe kandi ni uruhu rutabasha kwakira ayo mavuta. Ngo bitewe n'uruhu umuntu afite, hari uruhu ruba rudashobora kwakira cyangwa kwihanganira ibyo wasize mu mutwe wawe. Ubwo rero igihe ufite uruhu nanone rworohereye cyangwa utajya rwihanganira ibindi bintu byo ku ruhande cyane, ngo nta kabuza uzahura n'ikibazo cyo kugira imvuvu. Ikindi kintu gishobora gutera umuntu kugira imvuvu kandi ni ukutagira uburyo bukwiye bwo kwiyuhagira mu mutwe, cyane cyane gukoresha ibiroso bitameze neza. Ahangaha rero umuntu ashobora gukoresha ibiroso runaka yarangiza bikangiriza uruhu rwe rwo mu mutwe, bityo hakajya hagaragara uduce twinshi tw'uruhu twapfuye, bityo tukaba ari two tuvamo imvuvu. Ahangaha rero umuntu agirwa inama yo kwita ku kiroso yiyuhagiza mu mutwe cyangwa ikindi kintu cyose yaba akoresha kugira ngo abashe gukuramo imyanda, kubera yuko nacyo gishobora kumuviramo impamvu nyamukuru yo kugira imvuvu. Ikindi kintu gishobora gutera kandi kugira imvuvu ni uko udakaraba mu mutwe neza. Iyo umuntu atiyuhagira mu mutwe neza bishobora gutuma nanone amavuta ahisiga hamwe n'uturemangingo two ku mubiri tuba twapfuye bihura, rimwe na rimwe bikaba byakora iyi mvuvu cyangwa se bikaba byakwangiriza umusatsi mu buryo runaka. Kuko umuntu adafite uburyo bwiza bwo kwiyuhagira mu mutwe rero nabyo biri mu bintu by'ingenzi bishobora gutuma arwara imvuvu. Ikindi kintu gishobora gutera kugira imvuvu kandi ni uruhu rwumagaye. Uruhu rwumagaye ni ukuvuga igihe umuntu afigaragara nk'ufite uruhu rwumagaye ku buzima busanzwe, ngo n'urwo mu mutwe biba ari uko. Ahanini rero ngo n'umuntu iyo afite uruhu rwumagaye akenshi aba afite ibyago byinshi byo kurwara imvuvu mu musatsi. Ikindi kintu gishobora gutera imvuvu kandi ni indwara zimwe na zimwe z'uruhu. Hari indwara zimwe na zimwe ushobora kurwara ku ruhu bigatuma ubaho ufite imvuvu ku bwinshi. Ubwo rero igihe imvuvu zatewe n'iki kibazo, kwivuza izo ndwara zibitera niwo muti nyamukuru ushobora gutuma n'izi mvuvu zigenda zikagushiramo. Ikindi kintu gishobora gutera imvuvu kandi abantu benshi batari bazi ngo baniteho ni ukurya nabi. Kurya nabi cyane cyane kurya ibiryo byakorewe mu nganda, ibyo bifite isukari nyinshi cyangwa se kurya umunyu mwinshi, biri mu bintu bishobora kwangiriza ubuzima bw'umusatsi wacu. Kurya rero aya mafunguro akenshi bitwongerera ibyago byo kuba twarwara imvuvu cyane cyane. Ahangaha rero ngo ibura ry'umunyungugu wa zinc hamwe na vitamine zitandukanye nabyo bigira uruhare rukomeye cyane mu gutuma umuntu yarwara imvuvu, bityo no kuvugurura imirire yacu tuba turi kwirinda kuba twarwara imvuvu mu musatsi. Naha buri wese rero kwita ku mafunguro ye ya buri munsi kugira ngo ajye abasha kwirinda binyuranye harimo no kwirinda imvuvu. Tugushimira dukomeje kubana ku Mvano TV, bari turi kukugezaho impamvu zirindwi nyamukuru zishobora kugutera kuba wagira imvuvu mu mutwe. Naha buri wese rero kubyitaho no kubisubiramo kugira ngo tugire umusatsi umeze neza kandi uzira imvuvu. Niba utarakora subscribe kana kuri buto y'umutuku byanditseho bishyize akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho. Inkuru yose tuzakora ubutaha izakugeraho ku gihe. Turabashimiye cyane.